Twongeye kubasuhuza, twizera ko meze neza ahantu hose muri hatandukanye. Abakunzi bacu mukunda ibiganiro byinshi kuri channel, tubaye ikaze muri aya makuru yacu. Tugiye kwibanda ku ngingo zitandukanye kuko ku mirongo y'urugamba byakomeye. Uvira iracyari ville morte, ariko kandi abacashira bari muri Fizi, abangaba bahunze berekeza muri Karemi, Gitumba. Imirwano irakomeye cyane, ariko kandi ku murongo w'urugamba hari ibintu bikomeje kuba byagorana cyane, kuko ahandi henshi hakomeje kumvikana imirwano y'indi biturika. Byakomeje kuba ikibazo gikomeye cyane kuri uyu munsi ndetse n'aya masaha. Tubahe ikaze muri aya makuru, tuganire uko byifashe hirya no hino kuri iyi ntambara yakomeje kuvugisha abatari bake. Reka tubiganire. Nitwa Jabu Marashidi, niko rumeze neza? Yego, meze neza rwose. Tuje muri aya makuru agezweho, ariko duhere kuri iyi nkuru. Bari bashashe bari muri Fizi barekeje muri Karemi, byagenze bite? Urakoze cyane. Aba ni abacancuro bari muri Fizi. Bano bacancuro bamaze igihe kirekire bari mu duce twa za Fizi. Nyuma y'ako M23 ndetse na Twirwaneho yigarura turiya duce twa za Point Zero, za Mukoko, Nyaruhinga ndetse n'utundi duce twinshi dutandukanye, Tshisekedi yatangiye kugira ubwoba, abona ko turiya duce tugiye gufatwa, yoherezayo abasirikare benshi cyane ba FARDC, ba FDLR, Wazalendo. Amaze kubohereza hariya muri kariya gace, ntabwo yumvishe ko bihagije, atangira no kubashakira aho bita abacancuro. Amaze kubashakira aho abacancuro, yarabohereje. Abo bacancuro baraza, bamaze kuza bajya ku murongo w'urugamba. Bamaze kugera ku murongo w'urugamba, dore ko cyagihe indege zari zikirimo zigenda, zikaza zikabageza hariya muri Baraka, ndetse n'amabato yari akirimo anyura muri Lac Tanganyika, akaza akagera hariya muri turiya duce twa za Baraka. Ariko bamaze kugera hariya muri turiya duce twa za Baraka ndetse na Fizi, ikirere cyahise gifungwa, ndetse n'amato ntiyakomeza kugira gute, gukora va-et-vient cyangwa se gukomeza gukora circulation. Ibyo ngibyo byaje guteza ikibazo kiremereye cyane hariya muri kariya gace ka za Uvira, ka za Fizi. Hanyuma noneho bariya bacancuro bahise baza bagera hariya. Bamaze kuhagera ntibahagara muri Baraka, bahita bazamuka n'umurindi nk'abantu bagiye kujya kurwana hariya muri turiya duce twa za Point Zero, bafungira ahantu bita hehe? Ahantu bita Fizi. Aho Fizi bari hasi, hejuru yaho niho bita Point Zero, niho bita muri za Mukoko, niho bita za Nyaruhinga, munsi yaho niho bita kwa Murima. Aha ngaha noneho niho abacancuro Sorry. I'm sorry. Niho abacancuro bahise baza barahagararira. Bamaze guhagararira muri kariya gace, noneho abacancuro, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zatangiye kubabwira ati: "Nimushire mu bikorwa ubushobozi bwanyu mwazanye, bufatanye n'ubwacu, turebe ko twakwigarurira biriya birindiro, twirukane AFC M23, twirukane M23." Abacancuro bagasohoka mu mahoteli barimo, baragize bahita babacumbikira mu mahoteli. Hoteli imwe niyo yasigaye ya Fizi itari irimo abacancuro. Izindi zose Izindi zari zirimo zose abantu. zari zirimo abantu. Abo bacancuro noneho, ayo mahoteli bari bacumbitsemo n'ay'abaturage basanzwe, ariko iyo banze gucumbikamo niyo abapadiri banze kuyicumbikamo, baravuga ngo nticumbikamo abanyepolitike. Yego. Niyo gahunda yabo. Niyo gahunda yabo. Hanyuma noneho uko byaje kugenda ni uku nguku: bariya bacancuro bakabwira ngo nimusohoke mujye ku rugamba, abacancuro bakanga, bakazamuka, bagera hariya muri haruguru ya territoire, ni ahantu hafi cyane, ahantu hatari n'amasantimetero angahe, abacancuro bagahita bahindukiza ibifaru byabo, bakabigarura, bakabiparika iruhande rwa hoteli, bakinjira muri hoteli, bakarya, bakaryama, bakanywa, ntibajye ku cyabazanye. Ntibajye ku cyabazanye, bakoga mu gitondo kare kare, bakabyuka binywera ibyeri, barimo Bari bareba kwirira imisozi, ubuzima aho ngaho. Barimo kwirira ubuzima aho ngaho. Noneho bukeye chef d'état major araza w'ingabo zirwanira ku butaka. Amaze kugera hariya muri kariya gace, aravuga ati: "Reka njye gusura abacancuro." Aragenda arabasura. Abacancuro bari ku rugamba ni kimwe n'abasirikare be bari ku rugamba. Niko bimeze n'ubundi. Agomba kubasura, akamenya ko intego bahanye bagomba kuba barazubahirije, Nibyo dore ko rwose. bo intego zabo ziba zanditse muri contrat. Bariya baba bafite contrat, bavuga ngo muzamara imyaka 2 cyangwa muzamara amezi 6 cyangwa muzamara ukwezi kumwe, ariko uko kwezi muzamara hari icyo muzaba Muzakoramo mwakoreye. akazi kangana gutya, Muzakora akazi kangana muhembwe gutya. mutya. Muzigarurira ibi bice bingana gutya. Mu gihe mutazabyigarurira, tuzasesa amasezerano. Aha, niko Uko bimeze. niko abacancuro bazagira gute, bajya barwana. Ikindi ugomba kumenya, abacancuro ahantu bari bagomba kurindirwa umutekano n'ingabo za cya gihugu. None se bo bawirindiye ko ari abasirikare? Ni abasirikare, ariko bo bagomba kurindwa umutekano n'ingabo za cya gihugu. Kuko batahazi. Nubwo baba bahazi, ariko umutekano wabo bagomba kurindirwa n'ingabo za cya gihugu. Nibyo. Buriya na MONUSCO ahantu iri. Ababarindira umutekano Ni ni FARDC. ingabo za cya gihugu, ni FARDC ibarindira umutekano. Ah, good, nibyo. Niko biba bimeze. Aha none kugira ngo bibe byarangiye, abana b'abacanshuro bari muri Fizi bimuriwe muri Karemi, ni ukubera iki bagiye aha ngaha kwanza? Aba bacanshuro bahise bahamagara Perezida Tshisekedi, baramubwira ati: "Hano mwatuzanye, impamvu tutarwana." Ariko bari bamaze kubonana na chef d'état major w'ingabo zirwanira ku butaka, zirwanira mu kirere. Baramubaza ati: "Waganiriye nabo?" Ati: "Kubera iki batajya ku rugamba?" Ati: "Nageze barambwira ngo impamvu ngo hariya ngo hari ishyamba rya Mukoko ngo riri hejuru yabo, hari Nyaruhinga ngo iri hejuru yabo, hari Point Zéro ngo iri hejuru yabo, ngo ibi nibyo biri gutuma batabasha guhagarara ngo barebe uburyo barasa muri turiya duce twa za Point Zéro." Niko bisobanuraga. Niko bisobanuraga. Oro n'ubwoba bwo gusohoka kubera ko M23 na Twirwaneho ibari hejuru. Batinye gupfa. Ibabonye basohotse hanze, iyo yarekura ikompura Ikabarasa. igahita ribagwa hejuru. Batinye gupfa. Batinya gupfa. Baramubwira ati: "Uzasubire wongere ujye kubaganiriza." Yongeye gusubirayo deuxième fois cyangwa bwa kabiri. Amaze kuza noneho agera hariya muri kariya gace, arabaganiriza, arababwira ati: "Icyo nshaka kumenya ni ukubera iki mutajya ku rugamba?" Ata nta appui stratégique dufite twebwe. Bati Ntabwo iki? twarekura drone hano ngo izamuke iterere umusozi gutya, izamuke igende igere hariya, irashobora kujya kurenga hariya, bayibonye bakagira gute? Bakayirasa. Baba bari hejuru, baba bari kubona ayihagurukire. Bimwe bavuga byari bifite raison. Ariko Kubera ko birumvikana nyine. Ibyari Ntabwo wajya byumvikana. kwihora muri uwo muriro w'amasasu kandi Ariko uwureba. abacancuro ntabwo ari abatekinisiye bahanura amadrone gusa. Abacancuro bajya no ku rugamba bakavansa, bakarwana. Bakarwana. Cyane rwose. Kandi iyo ugiye kurwana nawe ugomba kuba waraswa, birashoboka. Cyane rwose, ugomba no gupfa wapfa. Niyo Apana mpamvu kuraswa. bisobanuraga kuriya. Noneho Birumvikana. abacancuro bahita babwira ati: "Twe turashaka ko mutwerekeza hehe?" Hariya muri Kalemi. Nibwo babafashe bahita baberekeza muri kariya gace ka Kalemi. Baravuga bati: "Noneho ko mutwemereye kugera muri Kalemi, turahagera dute ko nta ndege ihari, amato afunze, tutanyura muri Buvira?" Iyindi nzira bafite ni iy'amaguru, ko batazenguruka ngo bace Gasanga, baze guhiguka hariya muri Kalemi. Bigenda bite rero? Ati: "Mutwemerere gusa, twebwe turishakira uburyo turi bugende." Bahise bakora ku cyo bita vedette. Vedette ni amato, ni utwato tw'intambara, turiya twato tugenda, urabona ujya ubona ifi iri mu mazi. Yego, kuba imeze nk'iyoga. Nk'iyoga. Vedette irarusha ifi umuvuduko. Buriya. Vedette urashobora kuyibonera hano gutya. Ni ubwoko bw'ubwato. Ni ubwoko bw'ubwato ariko gatoya, kiyoroheye ukuntu, kagendera mu mazi, gasa n'agafutseho ukuntu gutya, kanyeregeta mu mazi hagati gutya. Urashobora kugakubita mu masegonda ukabona karambutse nk'ahariya hakurya. Abazungu baragenda bishyira muri vedette. Barangije kwinjira muri vedette, bashyiramo udukoresho twabo. Barangije gushyiramo udukoresho twabo, directement binjiyemo mu ma saa 6 z'ijoro, barambuka hariya muri Karema. Nibwo binjiye? Nibwo binjiye hariya muri Karema. Niho bagiye gukomereza urugamba Noneho rwabo. bagiye gukomereza urugamba. Ahubwo ibyo turimo twibaza, urugamba unaniwe kururwana uri hafi y'abo murwana, None agiye kure. ugiye kure, ngo nibwo urugamba uzarutsinda? Ntabwo azarutsinda. Yarutsinda ate se? Hari n'ikindi abantu batekereje. Bariya bacancuro bashobora kuba bari bashonje. Bakabihuza bate rero? Bari bafite inzara kubera ko Niyo mpamvu batarwanye. bagemurirwaga n'indege. Kandi Bagemurirwaga indege ntizabashaga n'ubwato. kuhagera. Indege ntizabashaka kuhagera. Bagemurirwaga n'imodoka zivuye hariya muri Uvira. Izo modoka nazo ntizari Nazo zikiri nazo kuhagera. ntizihagera. Hashize byibura nk'ibyumweru nka bingahe izo modoka zitagera, indege zitagera, n'amata atagera. Icyo nacyo kirashoboka. Icyo nacyo kirashoboka. Bariya barashobora kuvuga ati: "Turakomeza twicara ahangaha, ariko ntabwo ubuzima bwacu buzagira gute? Buzaramba. Buzakomeza. Turashobora gupfa." Urabona bariya baba bavuye hariya ku mugabane w'Uburaya baba bafite indyo yabo itandukanye Niko n'iyacu. bimeze. Bo ntibashobora kugira gute? Hari indyo nyine Kubwiriza. batashobora. Ariko twebwe uriyaranja wakubitana n'ikigori kimaze imyaka 2. Ukagitamira cyane ko Ukagitamira, mu gisirikare warangiza nyine uba ushaka ukigendera. ibintu bituma unakomera. Iyo ngiyo niyo mpamvu ya kabiri turimo dukeka. Hanyuma noneho iya gatatu turimo dukeka, batinya urugamba. Kandi ibyo banavuze n'ubundi. Barutinye Bati pe. baturi hejuru. Baturi hejuru, ntabwo turimo tubona uburyo twabarasa. Abacancuro batangiye kugira ubwoba. Ntabwo warasa umuntu umeze nk'uri munsi y'umugina akuri hejuru. Ibyo ngibyo nibyo nkirimo mvuga njyewe. Bariya bacancuro, ikindi ugomba kumenya, sibyo? Bamaze iminsi hariya, bamenye ko barangije kugotwa, babafunga inzira yerekeza hariya muri Kalemi niyerekeza Maniema, baramanuka babafungira iya Uvira, bayifungira mu Rusenda, babafungira ikirere, nta ndege iza, babafungira amato, nta bwato bugera hariya. Bonyine bishakira igisubizo, bavuga ngo turashobora kuzagwa ahangaha cyangwa se tugafatwa nka kurya bariya barigoma bagize gute? Bafashwe. Bafashwe. Ati reka duhimbe imitwe, tubabwire ko hano tutarimo tubona repli stratégique y'uburyo dushobora kugira gute, kurwana hariya muri turiya duce. Wenda bizatuma dushakira ikindi cyo gukora cyangwa se tubona andi mahirwe ya kabiri. Ntabwo bivuga ngo ni amahirwe ya kabiri. Kontara zabo ziracyahari, kandi bariya ntibashaka ko ziriya ntambara zishira. Kuko niko barya nyine, kuko niko intambara barya. zikomeza. Intambara nishira ega, ariko kontara yabo izaba niyo irangiye. imugaburiye intambara. Ni cyane rwose, intambara niyo imugaburira. Birumvikana. Yego. Niyo mpamvu no kwirwana ngo irangire atabyifuza. Ntabwo babishaka rwose. Niko reka tujye no ku mbuga y'urugamba. Hari ibice bitandukanye birimo imirwano itandukanye, harimo ibice bya Gitumba, hari imirwano ikomeye cyane n'ahandi hatandukanye. Tujyane ku mbuga y'urugamba muri rusange, bimeze bite? Urakoze cyane. Ahantu bita mu Gitumba, hano mu Gitumba harimo harabera imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano irimo irabera mu gace bita ku Rusinga. Aha ni hepfo mu Gitumba yerekera ahantu bita kwa Maguru. Hano harimo harabera imirwano ikomeye cyane. Ingabo za AFC M23, nyuma yo kwigarura Akabanje, bakigarura ya Gitumba, ibirindiro byabo bakabishyira ahantu bita ku Rusinga, ingabo za leta zabateye. Kugeza ubu ngubu barimo barwana, ariko ingabo za AFC M23 zarangije kubarasa, ndetse zikaba zigaruye n'utundi duce twinshi dutandukanye tutarabasha kumenya amazina yatwo. Ariko twamaze gufatwa. Twamaze gufatwa rwose. Aha, Muri natwo segiteri turatangaza ahangaha vuba ni muri cyane. segiteri ya Rurenge, hakaba ariho harimo hagenda habera imirwano. Turaza kutangaza. Hari ahandi hari imirwano nko mu bice bya Bya Marango. Iye, havuze Nyamabuguma n'ahandi. Yego. Tunyarukikanayo hariya turebe uko bimeze muri rusange. Hanyuma noneho ahantu bita Marango, ahangaha ahantu bita kwa Kabonerana, ni hino y'ahantu bita mu Gaseke, ni hagati ya Gaseke na Rutigita. Inyuma yaho ni ahantu bita, imbere yaho ni ahantu bita ku Munyi. Hanyuma noneho ahangaha habaga inka, habaga ibiraro, ariko ibiraro barabihakuye. By'amatungo. By'amatungo. Hanyuma noneho hasigara intama, bahorora intama. Hanyuma noneho abamayimayi baje bashaka kunyaga ziriya nka, ngo bahagere basanga hari intama. Izo ntama barazijyana, ariko M23 na Twirwaneho babakurikiye, ntiturabasha kumenya Kugira ngo bazigaruze. nimba bazigaruye cyangwa se nimba bashobora kuba bazijyanye. Niyo ntego yari ihari. Niyo ntego yari ihari, ariko ntabwo bari baje gutera mu baturage, ko ari ukugira ngo bari barebe bashaka ayo matungo. Ni amatungo bashaka kugira ngo barebe ko babona icyo kurya. Mu bice bya Nyamabuguma naho ntabwo byoroshye. Nyamabuguma naho ntabwo byoroshye. Nyamabuguma iri hejuru ya za Karongi. Hano ni hejuru ya za Karongi. Haje Abazalendo na FDLR, FARDC, bari baje kugira ngo barebe uburyo bakore patrouille, barebe nimba aho Wadoya yaherereye. Baraza ngo bahagere bagwa mu mutego. M23 ndetse na Twirwaneho irabakubita, irabirukana, ibakura muri turiya duce. Ihita ibamanura, iberekeza ahantu bita kwa Murima. Kugeza ubu ngubu babirukanye, babageza muri turiya duce two kwa Murima. Hanyuma tujye ahantu bita Remera. Aha naho hari urugamba. Ahantu bita Remera naho hari urugamba. Aha ni muri za Rurambo buriya. Ni hejuru ya za Rurambo. Rurambo ni nini. Ni nini cyane. Ahantu bita Gitoga, ndetse n'ahantu bita Gashama, ndetse n'ahantu bita Kigara, aha ngaha hose naho hari imirwano. Hari Abazarendo bari bashatse kuzamuka bavuye muri tuno duce twa Remera kugira ngo barebe uburyo bazamuka bakagera hariya muri tuno duce twa za Rurambo, ariko baje kuhagera bakubitana n'ingabo za M23 na Twirwaneho, barabakubita, barabanoza, bakura muri turiya duce, barabirukana. Kugeza ubu ngubu nta n'uwatashe wagiye kuvuga amakuru. Ni ukuri kose. Bahashiriye. Bahashiriye, nta n'uwo kuvuga amakuru. Bapfuye bose. Bapfuye bose abari baje, kubera baguye muri ambush eshatu. Ambush ya mbere bari bayiteze imbere, barabihorera, baraza bayigeramo, barayitambuka, bajya mu ya Ntibayigwamo. kabiri, bajya mu ya gatatu. Bageze mu ya gatatu barayibarasiramo, bahunga bagaruka. Bagarutse bajya bagwa mu yindi, barayibarasiramo, barongera baza bahunga. Abasigaye Abasigaye batapfuye, batapfuye bagwa muri ya baragaruka yindi kandi yindi bagaruka nanone. mu yindi ya nyuma. Bayigezemo barabarasa, nta n'uwagiye kuvuga amakuru. Iyi strategy ko numva ikomeye. Irakomeye cyane. Utazi ko harimo aduye akagukubita rwose. Cyane Nta rwose. kibazo. Wabanje gukora ingendo wibwira ko ntawe urimo. Uzi ko uhagenzura. Yego. Byari bikomeye aho Byari ngaho. bikomeye aha ngaha, babakubise cyane kugeza aya masaha. Hanyuma muri Uvira ikomeje kuba ville morte. Tujyane Uvira. Uvira ikomeje kuba ville morte, kubera ko hariya muri Uvira hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano irimo hariya muri Uvira iratangaje. Itangaje gute? Imirwano iratangaza? Cyane. Gutangara, uratangara iyo Uburyo ubonye irimo ibintu birimo bibera ikorwamo. muri Uvira, ibiri gukorerwamo. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu bidasanzwe, ngo ni ibitangaza, hakozwe ikintu kitari Ntabwo ari ibyo gitezwe. wakwishimira. Ntabwo ari ibyo wakwishimira, ni ikintu kibabaje cyakozwe kitakagombye gukorwa. Abaturage bagiye mu muhanda bamagana ingabo za Kongo, bamagana FARDC, FDLR, Wazalendo. Kongo nicyo gihugu cya mbere kigize abaturage bamagana ingabo zabo ko zigomba kuva mu gihugu cyabo. Abanyagihugu bari kwamagana ingabo zabo. Abanyagihugu barimo baramagana ingabo zabo. Ntibazishaka. Ntibazishaka. None se barashaka izihe? Ngo barashaka ingabo zitabogamiye kuri leta. Zicunga umutekano mu gihugu hose. Zicunga umutekano, nibashaka bacunga umutekano mu gace kabo. Ubwo se baza kumara iki niba bene igihugu bazi impamvu yacyo, banakunda igihugu cyabo, ntacyo babahaye? Uw'amahanga bazakora iki? Sinzi uw'amahanga icyo azakora, ariko bariya Abanyekongo, nibyo nakubwiye ngo biratangaje kubona umuturage w'igihugu runaka ajya mu myigaragambyo, akavuga ngo igisirikare cyacu igisirikare cyacu ntitugishaka. Ntitugishaka. Ni hatari. Niyo nakubwiye ngo biratangaje. Biranatangaje cyakoze. Igisirikare cyacu ntabwo tugishaka, murashaka ikihe noneho? Arashaka ngo igidafite ahantu kibogamiye. Ikidafite ahantu kibogamiye. Ibi nibyo byatumye ku munsi w'ejo Uvira yiriwe ari ville morte. Kwirirwa ari ville morte ni ikintu gikomeye cyane. Nta bandi banyamahanga barimo uretse abafitanye amasezerano n'igihugu cya Kongo. Hari Abazalendo, hari FDLR, hari FARDC, hari FDNB, nabo bamaze kumera nk'aho ari abenegihugu. Abo bose bamaze iminsi hariya, ariko barimo baramagana, bakamagana Abazalendo aribo biyita ngo ni abakunzi b'igihugu, bakamagana FARDC, arizo ngabo z'igihugu zigomba kurinda abaturage, zikarinda n'imbibi cyangwa n'imipaka y'iki? Y'igihugu, niko bimeze. Ariko noneho kugeza ubu ngubu abaturage ntabwo barimo bemera. Bari kwamagana. Bari kwamagana abasirikare. Muri uko kwamagana abasirikare b'igihugu, batangiye kugira gute? Abasirikare batangiye kwica abaturage. None se urumva kuba umujyi nka Uvira wirirwa uri ville morte, nta gikorwa n'iki na kimwe kirimo gikorwa? Iminsi 2 ntugigire. Iminsi 2 abaturage bifungiraniye mu nzu, nta bucuruzi, nta buhinzi, ibintu byose babiretse. Nibwo buryo bazanye bwo kwigaragambya. None usohotse hanze ari kwicwa n'abasirikare. Ahubwo abasirikare barimo barababwira ngo nimusohoke hanze, usohotse hanze bakamuha amafaranga. Amafaranga y'iki? Sohoka hanze nyine uje muri activité, bigaragare ko umujyi hari umuntu urimo. Ye kwerekana ko hari ikibazo gihari. Kwerekana ko hari ikibazo gihari. Iyo avuga ville morte, nta muntu uba uri mu muhanda, Byose nta modoka iri mu birafunze. muhanda, nta pikipiki iri mu muhanda, nta kintu kiba kiri mu muhanda. Abantu bose bagiye mu ngo zabo. Mu ngo zabo. Barifungirana. Barikingirana. Nta None mwubatsi ugiye uhari. hanze ari guhabwa amafaranga. Ugiye hanze arahabwa amafaranga, amubwira ati: "Genda ubwire n'undi asohoke, nawe genda ubwire undi asohoke, nawe genda ubwire undi asohoke." Kugira ngo bereke rubanda rw'iyo ngiyo yuko nta kibazo. Nta kibazo kirimo. Ntibyoroshye. None se ibi bintu mu by'ukuri ko numva bikomeje kuba ikibazo, Uvira biraza gukemuka bigenze bite? Igisirikare baragikuramo, biraza gukemuka gute? Gusa ntabwo igisirikare cy'igihugu cyahindurwa n'abaturage cyangwa se cyahindurwa Biranagoye, na ntabwo territoire imwe ya byashoboka. Uvira, biragoye. Gusa abaturage barakomeza bicwe, ariko abaturage ikizabafasha ni uko AFC M23, biriya byose birimo bikorwa hariya muri Uvira, birimo birahamagara AFC M23 ngo ngwino Ize turagushaka, itabare. ngwino turagushaka. Barimo barahamagara M23 buriya, niko bimeze Buriya rwose. mu by'ukuri nabo iraza guhita ibonana intego n'icyo abaturage bashaka, ivudukire kujya kubareba. Buriya nicyo gihe kigamijwe. Cyane rwose. Ntabwo byoroshye muri rusange, bikomeje kugorana cyane. Ni byinshi byakomeza kuvuga kuri uyu munsi, ariko reka dusoreze aya makuru ahangaha kugira ngo dutegure n'andi akurikira, amakuru meza cyane. Tubashimira ko mukurikira. Nshimiye Nikora muri rusange. Nikora, akoze cyane. Urakoze cyane nawe. Nshimiye none ubanye natwe muri aya makuru ageze kuri iyi saha. Nitwa Ajabo Marashi na Nikora. Mwese Imana ibarinde. Imboni TV, imboni ya rubanda.